Nakupenda mama yangu. Na wanza niki. Harumuri wangu ye wazo kushikiri zipa anariko kuwe la amatumizi mishi na. Oh yeah, yeah, zana, zana, zana. Oh yeah, itara yamba. No, kwa. Ba, mpa ya gabashi ya na java, sentati kemfiti. Kwa mtangi avansi kukite kirezo mpa. So kumira kuisha na, sentati kemfiti. Ah, nyuma reno. Oh yeah. Na utarawa kunda chane, unu musore. Hallelujah. Wabiki zunguka. Kubera mbona nda. Ariko nashiye abantu kuri inzanishi. Ni kuko ari kuri pastera zacu kuvuga butumwa. Cyangwa refera kakira pastera. Mukure mukuzi bana. Rero umwanya no wanyu. Uduhaye umwanya ugana guti saze biri se. Isaze biri. Jega nzande ndogora gashi. Ka bijya byanyu byo kwihuta. Isaze biri ndazibahaye ariko habe namba. Nyabona. Ngaho abasore baje ni mutambuke hano tuvugane gashi. Narashaje musare konda burampagarara nimba shobozwa gute ngaho bankubwira icyo uvuga giratse bona si amen tube hamwe nubwo basigaye bangwana ha okay bona si yes ashi kanisa no hundi turavamo uyu ni nabe kuwegera hano yeah turagerageza kuvuga iki ururimi muzi ni kinyamurenge Musaza umwe niwe wageze I Rwanda aho yumva ko baravuga ikinyarwanda hagati aho ariko wafashe ikinyarwanda yego brest yego je na kinyarwanda no no kwa kundi aravuga ikinyarwanda aravuga ati nivuga ikinyamurenge baranseka akaba yarari nyabugogo umuhungu waramuhamagara ati semuze uri aho tiyewe tindi nyabujyojo mu nzu ya manjanja nyabujyojo mu nzu ya manjanja nyabugogo ikinyarwanda nukuri ko so yaye ni byiza aho twe turavuga iki ikinyamurenge kugira ngo tu ese uvuye imurenge hari iwacu ukanyura mu Rwanda ukanyura mu Bugande na hari ya Busia nyine hari atuba tunyura wovuga uruheru rurimi wageze nano kwa bakamaho ubicanze ushovamo nguruheru rurimi ugaragaje ko ku mixinga mugani w'abanyamurenge ni igikamba ni igikamba okay reka dukomeze yego Nika tunubundi gaturi mu materaniro kambwiri wacu ntansomera usome imigani twaje mu bukwe yego ntansomera imigani 11 kuri 22 tugende bukebuke usome utuje papa usome utuje nk'umuntu wageze mu materaniro yego nuko yarambiye ngo musomere ntabwo ari umumbati urumva yego kaza basomera umumbati yego ufite igisubizo cyiza ngaho komeza Soma. Bwana sifiwe amen Buno bukwe nabonye bumeze neza bwatwibukije ubukwe bwabaye ikana ikana wa nubwo ntabubayemo ariko batubye amakuru yaho kwari bumeze neza ubu bukwe nuko bwikana wabonye abana barimo uyu mwana namwitege gusa twamenye wabukoze ariko twamenye wabukoze uyu munsi Yesu ashimwe amen ngaho soma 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 imigani ni ibice 11 ku murongo wa 22 na kabiri kinyamurenge ni 22 na kabiri naho na eh ngo araho komereza kuri 22 22 na kabiri uvuga ikinyamurenge gira mugenzi wangu melance melance yego ndanezerewe nuko nari maze iminsi ndagishika amateraniro yego so umugore mwiza umugore mwiza eh uburanga uburanga atagira umutima udafite umutima umugore mwiza umugore mwiza soma neza cyane sha usome neza usome neza utuje na na professor ko ikasome yego umugore mwiza umugore mwiza utagira umutima utagira umutima niki peta niki peta izahabu soma niki peta izahabu wikanje ndimo eh wikanje ndimo zana soma niko sha wigiye wige ibukavu nakubonye ikinchasa ntabwo ngo ugira waragize ikinchasa ngakomeza yanditswe bibiliya aranditse ngo umugore mwiza uburanga bwiza udafite umutima ngo ni kiveta izahabu ikwikiye mwiza urugi ngurube noneho amen umugore mwiza uburanga ariko udafite umutima taca maze mama niwe gaduhaye tubwira Niko ariko afite ariko nakwitegereje uyu mwana afite très intelligent
intelligent ni wa wambere niko mama gira gutya harya ngubana na Joyden ni bari Joyden n'ibyishimo byinshi twarataramanye nawe ariko buriya mureke tubanze dusaba intuza buriya gusetsa umunyamurenge biragoye abanyamurenge bamuzehe biragoye cyane ariko kujya yubwi muzungu akantu gato azaseka ariko bamuzehe turabasaba kugira ngo museke ga niyo mbano dufite ko ndareba pasteri hari ya nyine kamanishima nzamutinya cyane niwe nzantinya ariko utubabariye pasteri tugususurutse noneho ngaho bankusoma hanyuma turaza kugaruka kuri ba mama musare yari akantu kamwe nitegereje ejo bundi ba mama iriya ruguru bagaza bahabwa igitaramo cyane noneho twagera mu materaniro bakame bavuga ngo abiya natambuka senge warabibonye bakavuga ngo abiya natambuka senge bagira gutya ngo rego ngo steri ngo natera akaririmbo ariko twageze aha ngo Patrick naza duha indirimbo wandegereye wita ngo rego ngo rutonesha satanga matangazo wandegereye baje kwita pasteur akabwiriza none uga wareba mamaga we n'impano yagiragira ruguru ugasanga yarashize none ga pasteur we pasteur bari uheze mama nawe asenge cyangwe abwirize suko mama gira gutya noneho naje uvuze ikintu cyaba mama ndibuka aba mama bacu tuzadushikina ariko batibaza batumuca uvuze ku kintu cy'itorero twarabaryamye ariko nabo kumuca tibaza babuta azahambira ngo amajambo yose avuze y'igiswahili byibuze yikirize mu kinyamurenge akamaganira n'undi mukecuru mugenzi we ukumva bamucanze cyangwa bakamba bamubwira amakuru yaje gutangara ukamba ngo ayi wowe ngo shosho we ese cyo atangaye mukeke irimo aho atangariye ari mukinyamurenge yatangaye mukinyamurenge ngo kwetu ngo no ese mukeke noneho arayumva oyo ngoku si kuzuri ya iri mukeke irimo ariko sha naho uru uzubwa bake uru mwana bake ndo wabasite abasita nuko riko se jo mundi nagiye kubashaka mu mugeni muzi harambira ngo nukenera gushika neza uzoje mu basita ndabibonye nimba uru musita mbonye ko ngiye gushaka neza ko wihuse warurakaye reka ese harya wa murara n'uho mu cyongereza abasinga hajya mu cyongereza hari kindi kintu dushaka kuvugaho gitoya nitumara turangi tumare hari ukuntu mu bukwe nabonye kari hajemo abanyagihugu kabona ntibaye basobanukirwa abasaza baye baganira noneho ko ndagira ngo tube nk'abagorora ibintu tubishyire mu giswahili twumve nimba byokundika uzoza mvuga mu kinyamurenge wowe ugororere mu giswahili twakiriye famiye ya byinshi tunakaribisha famiye ya wingi ya wingi na famiye ya gasinzira na familia ya kusinzia ni usinzia ama ni usingi ni kusinzia familia ya gasinzira familia ya kusinzia wa yego twakiriye muzehe jondo tunakaribisha muzehe matope bo jorusha kujumva se kuko turakenaga ngo amuco wacu guhurega naba twasanze twakiriye na muzehe matanuri na muzehe mapuwa wa yego ni mapu ese hajya mucongereza ni gute ni nose ni nose tange ni iki hajya tange n'ururimi wabitewe yego noneho dukomeze yego dushimiye umuryango wa musinga tuna shukuru familia ya waya aho ni mucongereza waya ni chongere ese ni waya resi cyangwa ni waya gusa cyangwa ni kakenya pao ni familia ya waya aho turi kumwe turi kumwe tukomeze tujane kurashimisha cyane na familia ya muzehe bijende na familia yande ya makamasi ya muzehe bijende makamasi aho ngaho yego ayo mazina muzamenya ko tuzogera ino hakika
ngaho papa ayo mazina tuze tu amazina yo tuze tuyagukomeza mu kinyamurenge kuko kamau rushije mu kinyamurenge ntoribonera ubusobanuro kamau kamau nano ndahumye ureke ba kamau ejo mundi ko turubakaga iwacu tuzosubira yo gutse tuzobegukana ne dushika tuzoba nabo bazomenya ubusobanuro bwa kamau komeza noneho tiduko kabjare kaboneke kazaliwa na kaonekane kagiringa kakuwa na ngombe yego ko murumva ko byogenda basi biborohera byokoro munasikia kameneza kuwa byogenda biba nk'iborohera nabo bakisanga boroheho Mutuwa no ko ndagira ngo ari bibazo mu nzange ndambaza ndagira ngo namwe mbibabaze ariko cyaka ibazo wagira gacararangira o insingihwera noneho ikambabaza ikibazo mwembi yego ari urukweto nikirenge nikiza kiva mu kindi ikirato nikirenge nikiza kiva mu kindi tuzi ko umuntu aza kura mu rukweto tukamenya ko n'umuntu aza kura kuguru mu rukweto nikiza kiva mu kindi muse nimba ari imyaka mike yaje icyo kibazo ndagishobora kwera imama ikirato nikirenge nikiza kiva mu kindi naye ikirato kikava icyo ikava he kikava he nyine bwira mugenzi wango ni mu ruganda niko noneho umwanya urasa nugeze tubonye amasaha sha tubonye amasaha noneho reka dushime reka nje winshime umwanya mutoya twari twaje mu bukwe bw'umwana nyine navuye iriya mu bugobogo nama nikonera umushasha wose ndika ndaza murareba nanje uyu mugongo wanje kugira ngo nama ntondagira rwabarero mburuka ibuvira mu bana ndagendaga ngera kwa runezego ngira runezego ntese nzasubirayo ntageze mu bukwe bw'umwana runezego ndabwira ati mpurufaranga ngere mu bukwe bw'umwana nuko runezego ati bari bafite ubukene nyine nabo ntakunyuze mu kanwa nubwo ntoga kwigwamwo aho wa muhungu wawe aracagira ubushishi ngo azayimani faranga ndango ntakiza kimuva usibye icira ariko aracogaho kugira ngo kigacho kimuveho ukuri kose nuko ndazaga runezego yamampuru faranga gwinzira yego ndaza ngo ngera aha nsanganye nubukwe msere ejo mundi twabaye mwidote nsanganye hagumye kuba mucanganyiko yego mucanganyiko kandi cyane nsanga mucanganyiko nyine yabaye muri aba bana duhaye tubyara yego ni bashiki bacu kandi nabana bacu duhaye tubyara ariko ko tayango tubabwire nyine turuzi ihuzo nambaye ese kuriya ni hayo ramushiki wanje ntiyobego yobego na wakama yambarikika neza aho ariko abino tibari mu kucambara ngo babekwe aho ukamusanga asize umugongo wose oya ariko ganza kubitahura bazavuga ngo ndambarira ngo umugeni design etese n'umwambariri warambarike yo gasanga bagiye bagabura migitambaro kiruwe kibagito ya bibagombwa ko bazoza basonesha umugongo gasa haleluya uwo bayishimye yo kuma mu mashime ngaho ni mugerageze ya barahuze mu bicyo murakoze cyane dutere haleluya siko ya fashwa wacu bwana sifiwe dutere haleluya mura yakira kwezi bwana sifiwe aho Amen. Barakoze cyane. Abasore bitwa uko bakora niko bitwa ngo Isekere Nawe. Murakoze cyane kuri amakuru impfabusa nako ingenzi muduhaye.